imana duteye iteka ufite imodoka ufite inzu yawe wibuka icyumweru wenyine hanyuma nturangiza amaso yacu n'ibitekerezo byacu bigarukire mu matayo bigarukire ku mashuri twize ngo urumva ngo ejo bundi muri Nairobi hanyuma njya Dubai hanyuma rero nari mbere mu Bushinwa urumva no muri Amerika ubu ngubu rero nize masitazi yanjye nayiboneye urumva ubibwira nta bikeneye ibyo bimumariye iki se iyo ugiye kuzana masitazi usuza nka iye ku ruhande ubwo ngibyo bintu urumva twahuriye aha ngo dufasha si ibyo tumenye turi bande ni iki cyatumye imana idushyira mu muryango ubundi uko isi yatwise ari uku imana ikaba itwite uku dukora iki Mwami minota 30.
urabizi ko rwose tugizwe n'amaranga mutima ariko kugira ngo tuyakuya muyafimuya ntigufyonda muyakandagire kabisa nibura tugira iminota 30 noneho kugira ngo tugerageze wenda kutajya kure cyane ni isaha ntimuyishaka ntacyo kristian ntagende umuntu bita kristian mumubwirije ngo ntagire iyajya ndashaka ko tuza guhimbaza imana nibura ryo yavuna tutanu tukavuga ngo mana warakoze kutugarura icyubahiro natwe turakigushubije ndashimira cyane mbere yo gutangira hari abantu ntavuze uziko nasanze hari abo ntaretse ku bushake ariko hari n'abo ntabonye abantu bari mu ishami rya mass ministry rya Delta baturutse Masaka bose uko bangana bahaguruke ngo bakomere mu mashyi ni abantu beza basaba dusangira dufashanya uko dushoboye ntabwo dufite umwanya ariko mu by'ukuri nanezerewe cyane kubabona hano tubana n'abana babo mu mashuri tubana nabo mu buzima bwa buri munsi mu mirimo bakora ntekereza ko ari umuryango dukunda kandi namwe ndabashimira hano mu bantu bari hano hari abantu mujya muduha ibintu byo kujyana Masaka imana ibakurikisha kugira ngo haze kuvamo umuntu wambara akaberwa akaza aradusane kwa mwakoze ntabwo muza hariho bahita imbara ahantu baba kugira ngo kunama mbahaze rwose aze anezerewe mu mpise za haleluya zabo nuko imana iba yabanye nawe ikamukuraho icyeri n'icyaha ikamushyiraho icyubahiro ndabashimira rero kuba uyu munsi bari kumwe natwe ndashimira itorero rya Kicukiro pasiteri wa Kicukiro rwose haguruka mama pasiteri nta kibazo rwose haguruka bakomere mu mashyi niba yesu amuha umugisha bakwita kamfati agira amahane tukanakundana nta wundi mupasiteri uri aho ngaha nta wundi mupasiteri uri aho resitoresheni mwabonye kuko nakiriye amatorero yanyu pasita wa resitoresheni peshiyensi urabeshya emi aracyahari yagiye oke nawe yavaga mu yindi cyaci ndasaba ngo abantu baturutse muri resitoresheni cyaci masoro nawe ukabyara n'amafurisheri yose mwakoze kuba sitade wani babarebe babanabashimira banabakomera mu mashyi n'ababyeyi bakunda mbese abamugisha cyane urwo rukundo muzarugumane dufite igiterane Masoro murabizi guhera ku tariki 17 kugeza ku 21 abantu bari bize turahirya turi hino kugira ngo abantu baboneke bangana batya ndabashimiye mwakoze pe cyane imana ibahe umugisha cyane reka rero nihute mu minota mike mfite nse naho nsamarayizinga umukozi w'imana wabanje yavuze ibintu byiza cyane njye nafashijwe nakunze cyane ko imana yatuzanye kugira ngo dukuremo isoni idushyire muri cyubahiro kandi mu nyemerere mbivuga uko mbyumva nuko mbyumva abantu banze hano bazi ko nta porotokolo ugira mbivuga uko mbyumva uko mbyumva twese twirirwa turwana n'iki shitani cyitwa isoni kitwicariye gihora kituburira ko tudashyize tutuzuye tutaringaniye ndabeshya ntawe ubifite hano
imana atubwira ngwino ngwino mukobwa wanjye ngwino w'icyubahiro ngwino mutekeshe ngwino kugura nzakureka kugeza imvi zibaye ubugenzi ukaba turamega ariko nako none se tugende tutamwica utareba n'icyo nagura by'abana bajya bakora se nagura ibyo baba bavuze se nagura ibyo baba bavuze twese ntabwo dufite aho dutunga intoki ntaba hari ntabwo tubura intoki tubona intoki abangaba bakwanze abangaba bazabizanye abangaba babigize batya banazuye nta ntabwo bakubahwe muri rwaserera ukigira mu mugongo hakubiyeni cyubahiro haleluya none twaje aha ngaha kugira ngo imana idukorere ako kantu rero ndagira ngo twihute muri ibyo bintu twanababwiye ngo nimuze tubabwire ngo umugore ni nde ese koko umugore kuki umugore murushaka none iki kintu ni ikintu kigari cyane ariko mureke tukirukankemo muri ubu buryo ese uretse kuba tuvuga ngo umugore ni nde tukaba tuvuga ngo umuntu udasanzwe yamuvuze se nshaka no gusubiramo muri byinshi cyane yavuze ati imana yaremye ibintu byose maze kureba ibitekerezo byabo ntabwo ari byiza kugeza irangije kureba umugore aravuga ati ibintu bibaye super so bivuze ngo yarabikoze imaze kubirangiza neza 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 ijya imera nk'umwana urangije umukoro noneho akaba yawukoze harimo utuntu agakora icyo bita correction umumama ni iki umugore ni iki correction kora correction ndavuga turabizi ngomba gukora ikosora ikora ikosora izana umugore aravuga ati ngumva rero aha ngaha ubu byose biratunganye cyane hanyuma irangije aravuga ngo kandi ntabwo ari ibyo ngibyo gusa ahubwo ndanategura ko wowe na adamu uyu nguyu muri uwo muntu umwe mwese muri mu ishusho yanjye ntiyarekere aravuga ngo kandi mwembi nzajya mbasura ku mafi ya nimugoroba tuganire ntiyarekere aravuga ngo kandi mwembi muzaba baraganwa mu bwami bwanjye imana yatuvuzeho byiza ikajya itubona ikabona turasa nayo ikatwitegereza ikabona turyoheye amaso yayo ikatwitegereza ikabona birasa neza birasa neza ikareba uwo mu giturage ikareba uwo mu cyaro hahandi hahandi twavuye abajya ahantu wa cyo ni hano haleluya cyo ni dore haleluya abantu twasenganye munsi y'igiti haleluya ikakureba hahandi munsi y'igiti uri aho watanye utazi iyo biva n'iyo bijya ikamukunda kimwe n'umuntu wibereye ikihisha asubimo kurya bakayabo yabahawe ikabiringaniza ikumva byose ni byiza ikabakunda mwese ikaba mukandiza abahano bwami bwanjye haleluya yadukunze itukunda urukundo ruhoraho uyu munsi ndagira ngo niba winjiye hano uri umukobwa ukaba winjiye hano uri umudamu nujya gusohoka usohokane icyo cyubahiro rwose ntabwo isoni turi buzisige aha ngaha radisoni rwose bahumure ni icyuka kirahita gitumuka hanyuma twebwe twambare icyubahiro cyacu abamama twambare icyubahiro abapfakazi bambare icyubahiro abatarabyara bambare icyubahiro ababyaye bambare icyubahiro abagabo batwite bambare icyubahiro abo basuzuguraga bambare icyubahiro nusubira mu rugo nakore bavuga atari mu mirimo iki umva uko badushutse kandi ndabizi ko ibitubiziranyeho umugore si mu bumite ni nyirabayazana ndabeshya ninde wazanye icyaha n'isoko y'ibibi nibyo se yaragiye arahuka arirukanka arya imbuto ibintu biba birarangiye mbega umugore mubi niwe wazanye icyaha mujya mubyumva nyamara igihe imana yatangaga inshinga irimo kuvuga ngo uyu nguyu niwe mpaye leadership muri iyi ngobyi yabihaye adamu yabihaye eva yabihaye adamu adamu arangije acunga umutekano akayagenda iruhande rwa nde rwa eva sha arinda ubwanjye kutamureba ariko kumwitegereza arayirya imara birangije ikibazo gisubirira eva ngo niwe wakoze ibibi ariko mwagiye mureka kwemera amakosa atari ayanyu oya twumvikana ni gute twemera amakosa atari ayanyu umuntu w'umugabo nabonye hano harimo abagabo n'uwanjye nahoze mureba hariya inyuma igihe kirageze kugira ngo abagabo bashaka icyubahiro cyangwa se ubutware authority bemere no gufata responsibility kubera ko niba wataye inshingano ukaba ushaka ko bakubaha nakurahiye nahejo babeshye se imana idufashe cyane abana umugore homuwaka umugore
mugore rero bazana mugore kandi kwa mubanye mu kazi hari makosha kicumuri ayo sho tubitekereze ndagira ngo tugarure ibyacu isi icyaha na satani byavuze ngo turi ba nyirabayazana turi isoko y'ibibi ntabwo ari byo umugore urahanuka amasa ngo si byo Nah.
n'abandi ariko ntabwo abagore ni abaringani niba mwaka yariganije ntabwo bivuze ko twese turi abaringani ariko abagore ni abaringani abaringani nanjye ndabizi ugasanga n'abandi batatuze bavuga cyane bagira amagambo abagore tugira amagambo menshi haleluya tugira amagambo menshi none siko amagambo yanjye ntacyo mbarira abagore n'amagambo menshi abagore n'abanyamazimwe abagore n'abanyamazimwe yego abagore tugira amagambo menshi impano nziza wowe hanyuma ayo magambo tuyahuhemo amagambo mazima amagambo abohora amagambo agarura ubuzima amagambo atazimura amagambo yubaka twemere kuvuga ngo yego abagore ibyo tuvuga turabyemera ariko nanone hari aho urimo kugera tutarimo kwemeranya uyu mugore agira ubugugu kubera ko arimo kurunanya ibitunguru gira ibyo wemera n'ibyo wanga imana idufashe cyane mugore w'umunyamwanda siko batuvuga umugore w'umunyamwanda wamubona cyangwa umugore w'umunyamwanda yabyaye abana bane uzana n'abaho batanu bose arabarera aremera yambara agatenge kamwe ahindutse umunyamwaka ariko twajya dutekereza na bagenzi bacu tukadefana bagenzi bacu tuhaguruke uzi ikigo kiza umwana umunyamwaka uzi igituma bidakunda biriya uvuga uzi igituma furesheri ze zitagaragara aho nticyaba gihari imana idufashe cyane ni umunyantegeke niba hari umunyembaraga ntengera ni umugore ufatanye nanjye azamuro mbega abagore bakobwa muri aba mushire ubute abagore ni abanyembaraga baba batuye kandi ndababwiza ukuri ko namwe muzaba abanyembaraga kuko abagore ni abakire n'abanyembaraga niba bubatse ingo narabibabwiye niba bakinga ibikarito mu madirishya ku nzu za mbere ariyo gukinguka sibyo marene hoye heee haleluya niba binjira mu butaka bwa mbere umugabo avuga ati hoya hoya ntabwo nabijyamo reka isaba zirangiye agakuka akagenda mpaka amakaro agezemo yayageramo yageze mu makaro yariye bice akanyama karya rimwe ukamugerekaho ukamugerekaho umubuye ugatera inyuma yayo hejuru y'aya makaro yagiyemo na bya bitenge yacimaga akahaguma umunyembaraga nibe ntagiye kureka mana yanjye umugore si umunyantege nke ariko hari umuhanda nshaka kwiyemeza dusohoka hano twambaye imbaraga bankomerekeje banzigaje bankandagiye ishya ibyo bintu bishya umva isoni zitubaho twambara icyubahiro cy'imana tuba abantu bazima niwe wasitaye niwe wasitajwe n'ibyo bambaye niwe wasitajwe n'ibyo bakoze niwe wasitajwe izo ntege nke tugira dute tuzireke tuvuge ngo kuvure hejuru niba nakomeretse umuntu wese arakomereka uwiteka ntafashe uwiteka ntanyomore wegereye abagenzi bawe uti nibyo nakomeretse ariko nakomeza ntabwo bikugira umugabo ibyo ahubwo birakugira uri we uri umugore utari umunyantege nke utari ujegajezwa n'ibibonetse ahubwo uri bukomere warangiza ugakomeza n'abandi imana idufashe cyane umugore mana yanjye ni umunyamarangamutima menshi marangamutima menshi abagore se uragira ngo avuge ikibuzemo ni mabi ni meza
kunezerwa abagore ni abantu beza amarangamutima yacu tuyadefana ni beza atuma umenya ko abana bariye atuma umenya wapfushije atuma umenya ko umugabo atariye mbega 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 umugore mbega uburyohe bw'umugore ariko ubundi murumva uburyohe bw'umugore ntabwo muzi ubihe ni bwo bwinshi ubihe bwabaye bwinshi bwarije no mu magufa barabutubwiye buri babi bimugenda buri babi bimubyara buri babi bihetse buri babi turi beza mu izina rya Yesu umugore ni umuntu udasanzwe ni umugore utari munsi y'umugabo ari iruhande rw'umugabo baragendana umugore ni umuntu utikunda bavuga ko twikunda ariko oya ahubwo twegerane twegerane impano dushyigikirane haleluya twe kuba abantu batagira ubwenge tuba abantu bafite ubwenge abagore ni abantu bumva ababwire ni intege nke ni imbaraga ubundi umuntu ubuzima agezwa no kugira information ariko amakuru yakusanyije ntabwo amutransforma twari abantu beza kuko turumva niba hari abakansera benshi bakabayeho ni twe kuko dutega amatwi turumva twakabaye tugira inama abantu benshi twakabaye dufasha abantu benshi ariko icyo kiduhindukira intege nke noneho ahubwo tukiyumvira rwaserera ibifite akamaro ntitubyumve tukumva ibidafite akamaro imana idufashe cyane tugendera mu kivumbi cyangwa mu kivunge mu bantu benshi ariko igihe kirageze ngo twumve icyo imana ivuga umugore yumve byinshi avuge byinshi ayoborwe n'umwuka wera muri buri kintu cyose akora ngo tuyoborwa n'irari nibyo byinshi umugore yagushatse umugore yaguhize kandi birashoboka ariko biranashoboka ko umugore yahagarika irari mutekereze uturanye n'umugabo w'indaya yaza kugutera tuka ahubwo ugashaka uburyo wakiranga n'ubundi buryo n'ubundi buryo basanga bane dushatse ikibazo twagikemura twebwe ubwacu tugahita tukirangiza kera umuhungu ajya agatereta abakobwa bagenda nko kuri bane bamara kumenya abagabo bavuga ko kubita yabeshya mu makaro hari abantu bane tuziranye hano imana idufashe cyane twebwe ubwacu twahagarika ibibazo turwanira ishyaka turebye imana yonyine twikuyeho isoni tukambara icyubahiro cy'imana tukareka duhora twitotomba tuvugira mu matamatama ese nibyo koko nitwe benshi ngo bavugira mu matamatama nitwe twitotomba tukatwitotombera ibigeni tukatwitotombera ibyahashwe tukatwitotombera ibyagiye tukatwitotombera ibyagarutse ariko ntabwo ari byo ntabwo ari byo tugomba guhora mu manganya uwamu wafasha uwamu watabara uwamu wategera ubu nanjye uwamu wafata akaboko ubu nanjye imana dusezeranye ko izabana natwe habura ukurema iguhagurutse iguhagurutse ukore kizi iguhagurutse ikwe kunyurwa n'uburi we we kurwanira ibyajya kujya kujya kurwanira ibyatezi tezi yo kurwanira ibyakafatika afatiye kurwanira ibya umuntu anyurwa n'ibye nagukeneye nawe urakeneye agakanwa kandi urebe uragakeneye nawe uko uteka ndabikeneye iyi simoro sayizi yanjye urayikeneye iyo pigi sayizi yawe urayikeneye hari igihe tujya mu modoka tugaha abantu muri fitiko ubona duhaye batatu ahita amenya ko simoro sayizi yanjye yakoze akazi niko bimeze buri kintu cyose gifite akamaro twakire ko dufite akamaro twese kuki umugore mu muryango uyu mugore bavuze burya kuki akeneye mu muryango kubera ko umugore umugambi w'imana ntaho bazabishyira ntaho tuzabishyira ntaho bizajya turi umugambi w'imana abakobwa beza mu ngo mugomba kujya mu ngo kuko umugambi w'imana ni ikimenyimenyi nta mugore uri hano ushaka kuvayo abagore bashaka kuvayo batuba
Nazareti kandi mu bibazo dufite mu ngo mu ngo hari ibibazo byinshi mureke turebe abagore bashaka kuvayo wabakora bakobwa murabyumva karibu Imana yadushyize mu muryango impamvu nkuru ni uko ari umugambi w'Imana impamvu ya kabiri twayibabwiye ni ikosora ry'Imana yagira ngo ikore ibintu bitunganye biri supa nk'uko nawe ujya kuzi yawe ukadizayine ugashyiraho yera ugashyiraho purini ugashyiraho ibyo ushaka nayo yaravuze ati ibintu byo bingeze ku mutima aha ndabona safa kubera iki imana yicaye mu ijuru imana data imana mwana imana mwuka wera baravuga ngo turebe umuntu ase natwe agira ishusho nk'iyacu ku isi ihari n'umugore umwana n'umugabo yifuza ko bakora umuryango izajya igira mu busabane iyo miryango ibiri igasura n'igasangira ikabana haleluya iyo miryango igomba kongera ikabaho ari nayo mpamvu nkuru ya happy family ni uko mu isi hongera hakabaho uyu muryango kandi si twe twenyine hari n'abandi hirya no hino bakora ibikorwa bitandukanye tufatanye tugire umuryango wishi tugire umuryango unezeza imana imana idufashe cyane uyu mudamu imana yamushyize hamwe inzira yo gucungura ntabyo muzi se ninde wabyaye umukiza wacu yesi ni bande babyara abagabo haleluya nibyo imana yamuremye ku gihe cya mbere ko ntukibaremwe ubu ni twe tubabyara si twe tubabyara imana ishimwe ku rwego ngo birabashe koko ubu muremyi ufatanye n'imana muri kumwe n'inzira yo gucungurwa imana yaragira ngo ati uretse no kuba koregisiyo nyuma y'iki kibazo kibaye ni ntaho uzapfa ngo uzacungurwa hano haleluya irangira ko ari kuri mwanzi nawe arakabije cyane afite agasuzuguro ni nawe uzagumye mu mutwe kuki mutarimo kubyumva akabije agasuzuguro ni nawe uzagumye mu mutwe afite sitarategi n'urwango rwinshi rwo gutwara kuko arabizi ko ni twebwe dufite kumumena umutwe ariko turamumena umutwe duhereye mu nzu zacu uyu munsi mu izina rya yesu nta mpamvu zo kuhava ngo hajye za ndaya zo hirya no hino nta mpamvu turahari tuzahaguma nagira ngo mbwire abapfakazi ngo imana yaraguhaye iramujyana ariko muracyari kumwe nayo iraguhetse kugeza imvi zibaye uruyenzi kandi niba ukiri muto turagushingira ku izina rya yesu kristo tuzane ubuzima mu muryango umaze imyaka icumi utabyara agahinda karakwishe hanyuma umuntu tukamukarasa nawe wagira ngo amaze imyaka icumi atabyara amaze imyaka icumi atabyara amaze icumi umuntu atabyara amaze umunani atabyara hanyuma se bimara iki dukeneye gufatana njye nzasenga kugeza nzegerane mwene data nzegerane uyu mwene data nawe ngusengere kuko warabyaye ariko ababyeyi barakunaniye wirirwa uvuga ko barutwa n'abatarabaye dukeneye amasengesho imana dufashe cyane dukeneye amasengesho dukeneye gufashanya dukeneye gutanga umugore imana yamushyize mu muryango ngo atange ubuzima ninde urya mbere y'abana be hano ninde urya mbere y'umugabo we hano muri aha hari uhari n'umwe niba uhari uri gusaba ariko ntibiba umugore ntiyabishobora barabanza bakarya bagahaga yabasangira nabo abacungana n'inyama niba zari eshatu akazisaranganya abacunganwa n'igikeya ngo kibaharire be umugore mwiza haleluya abacunganwa atanga ubuzima arabyara aronsa ejo bundi murabona ko ufite umugisha hano nkaho ibyapa bifite ngo nikoneye hanyuma ejo bundi
umugabo wanjye turi kumwe none ndavuga ma upapa ko kose nubwo mbabaye meza tataramutatata nubwo mbabaye ariko akana kanjye babiri bavuyemo bakurikira uyu uyu urabakurikira noneho uko mbabara uko narukaga uko nagezeze sinongera kwiruka yuko ndimo kubabara ahubwo ntangira kwa mama nta kibazo uko bimeze ko kose ariko ubwo ukagumemo ukagumemo nta kibazo nishaka mbabare ariko ukagumemo nishaka nyine ariko ukagumemo kagumemo kaba kagumemo arandeba hati uko ubabara uko unatekereza ku ngamba kuruta mu mutima wanjye ako kanya ndavuga ngo wawu igihe yesu yari ku musaraba yarebye imbere yumva ko atwite aravuga ati nababara ariko kagumemo nubwo mbabara ariko kagumemo uzi ko yesu yihanganiye umusaraba koko kuko ibyiza byari bishyizwe imbere ariko byagenwe ntabwo mbega umugore utanga ubuzima umugabo akaba yaruka kabiri akivuga ngo kagume oya avuga ati reka njye sibyo ariko imana ishimwe ko yaduhaye gutanga ubuzima ubu buzima turabutanga mu mwuka tubutange mu bugingo tubutange no mu mubiri yari abawe abagore mwarangeze sinabuze n'icyo mvuga sinangabisobanukirwa icyangwa mukamfasha mweze mugabo happy family tugahaguruka tukajya tugenda tubwira abaruta abagore abagore haleluya abagore bakabyumva neza bakumva ijwi ry'umugore rivuga ngo twarengera abana twarengera abagabo hari icyo twakora twatabara itorero twatabara igihugu dufite akamaro ariko ntitwirebe uko isi tubona ntitumenye agaciro k'icyatumye imana idushyira mu muryango ntabwo tuzigera tugira icyo tugeraho na kimwe kuko umwanzi aradushuka amaso yacu akagarukira ku matara yacu akagarukira ku dushuri wize ngewe yiga ufite amakameme you know vraiment ubu ndeba ubu ngubu sopetrade n'ibindi bibi abantu ngo bumve ko wavuze ibintu byiza ngo ubwo mundeba aha ngaha you know so what na no ariko shaka ejo bundi twese tuza mu modoka imwe hariya turimo abantu batatu imiryango itanu muri bo bari imwe gutya imiryango itanu shaka twese dupakiyemo imisambi y'abantu niba ntibazanye n'umusambi hapi imana iduteye iteka ufite imodoka ufite inzu yawe wibuka icyumweru wenyine hanyuma nturangiza amaso yacu n'ibitekerezo byacu bigarukire ku matara bigarukire ku mashuri twize ngo urumva ngo ejo bundi muri Nairobi hanyuma njya Dubai hanyuma rero nari mbere n'ubu bushinwa urumva no muri amerika ubu ngubu ndeba rero nize masitazi yanjye nayiboneye urumva ubibwira nta bikeneye ibyo bimumara iyo ukize iyo ugiye kuzana masitazi usize amahiye ku ruhande ubwo ngibyo bintu umva twahuriye aha ngo dufasha sibyo tumenye tuyibande ni iki cyatumye imana idushyira mu muryango ubundi uko isi yatwise ko ari uku imana ikaba itwite uku dukore iki si uko imana idufashe cyane dore uko imana itubona ari naho soreje imana irareba ikabona jaki mu kabaranga mwene rubangura wa cyonyo ayiwe ikanyitegereza ikavuga ngo mbarara sitati nubwo umeze utyo ntabwo gataye keza uri umwami kazi ndagukunda cyane ndagukunda nzaguheka dore bya bisatsi mbifashe mwa ba mwinshi haleluya hanyuma warangiza ukanyirenga imbere ngo ntataye ufite ufite imigikirane ufite ejo aba bakobwa barambajije radison aho bagiye aba basunguye radison aho bagiye amafaranga wayaguye he ese ubu byagenze gute
bavuga ngo ntabwo muzi Yesu n'ubuntu. Yesu uramuzi ariko? Yesu mwebwe murebera mu rugo rw'abazungu. Umva, Yesu aratangaje. Hagati muri mwebwe bamfunyikishije amafaranga mwese umwami bamugishije. Ntawe nayasabye, nayazanaga ntayabasabye. Jakiyakira Imana izahantu hose njyewe nabi Imana yanjye ari umuzungu usumbira ura n'Imana. Haleluya. Rero nshoje mvuga ngo ndi umwamikazi. Urasubira mo aya magambo ko bambagaritse. Ndi umwamikazi, ndi umugisha, ntanga ubuzima.